witegereje neza abagore bahawe ipeti rya koloneli igihe binjiriye mu gisirikare umuntu yavuga ko koloneli Belina Kayirangwa ari we umaze igihe kinini uyu mubyeyi yavukiye mu nkambi ya Ibuga muri Uganda aho umuryango we wari warahungiye mu 1959 numwe mu barwanya urugamba rwo kubohora igihugu yagiye mu gisirikare ubwo yari mu mashuri yisumbuye gusa urugamba rurangiye yabashije kuyasoza kuko yari yaracikirije yaje kwiga abona impamya bumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bugeni Arts afite kandi masters mu masomo ajyanye n'umutekano byiyongera ku yandi yize ajyanye n'igisirikare mu ishuri rya gisirikare rya Nyakinama ni Jackson Dushimimana umva nk'ibisanzwe murakaza neza mu isi yo gucukumbura murakaza neza mu muryango mugari wa Red Blue Jade ikaze